ubusanzwe turota igihe dusinziriye. Ni mu gihe ubwonko bwatugaruriye amakuru y'ibyo twahozemo cyangwa se bifitanye isano n'ibyo twigeze kunyuramo kera n'intekerezo. Hari siyanse yiga ku nzozi yitwa oneirology. Ivuga ko aya makuru agaragara mu majwi, amashusho n'ibyumviro kandi akarebwa na nyirubwite mu nzozi nyine. Oneirology isobanura ko kurota bishobora kuba kuri buri wese. Gusa kurota tuvuga cyangwa se ibyitwa somniloquy, hari n'ababyita plasomnia. Biba igihe ubwonko bwacu bwananijwe cyane, bigatuma busohora amakuru adahuye atanerekeranye bitewe no kwibeshya kubera kunanizwa. Aha bukoresha ibice byamaze gusinzirizwa cyangwa guhwekerezwa nyirubwite atabizi. Uzajya kumva wumve umuntu arasetse, ararize kandi adakanuye. Gute rero? Hari igice cyitwa cortex cyo ku bwonko gishinzwe ibikubiye mu nzozi cyangwa se content. Iki gice iyo gihungabanye by'agahe gato utangira kurota ibiterekeranye uvugishwa. Hari ihuriro ry'imikorere mu bwonko ryitwa limbic system. Iri ni ryo rigena ibyiyumviro mu nzozi. Iki gice iyo gihungabanye by'agahe gato cyane biturutse ku munaniro, uzajya kumva wumva umuntu ari kwisetsa, ararira kandi asinziriye atabizi. Abahanga barimo Dr. muri psychology witwa Serbi Harris ndetse na Francesco Sclari basobanura ko kurota tuvuga biba bitewe n'ibi bikurikira. Hari igihe twananiwe cyane cyangwa umuntu afite umuhangayiko ukabije, umunaniro udasanzwe, kubura ibitotsi, kwiyanga no kwiharurukwa, gukora imyitozo ngororamubiri ivunanye cyane kandi igihe kirekire, kunywa ibisindisha byinshi cyane no kugira umuriro mwinshi. Ibi ni bimwe mu bihungabanya bya bice bigenga inzozi twabonye haruguru. Binatuma iyo umuntu akangutse asanga yibagiwe ibyo yarose ku gipimo cya 90% kugera no ku 100% nk'uko na Everyday Health ibigaragaza. Uku kurota umuntu avuga bishobora kuba kuri buri wese, ariko cyane cyane bigaragara ku bana n'abantu bageze mu zabukuru. Gusa ibi bishobora no kuba uruhererekane mu muryango nk'uko abashakashatsi batangiye kubivugaho mu mwaka w'1966 ko bishobora kubaho binyuze mu murage w'amaraso cyangwa se genetic information. Abagira iki kibazo, siyanse yiga ku nzozi ya oneirology ibagira inama yo kwirinda kujya impaka ku bintu biteye ubwoba mbere yo kuryama, kwirinda kugira intonganya mbere yo kuryama, kwirinda gufata ibisindisha byinshi mbere yo kuryama, no kwirinda kureba amafilimi abananiza n'ateye ubwoba mbere yo kuryama.